Ab'i Kigali barogana kubera ko usa neza kumurusha, nicyo wakizira. Icyo gusa se? Nicyo wakizira, Sabe. Noneho reka nkubwize ukuri, nka buriya njya nsabira abagore bagira inshuti nyinshi, ukaba uri umudamu ufite abantu bagera nko muri batanu Mugenda mukururanye. buri munsi. Abo ngabo bo baragatsindwa, akenshi biba bibi. Buriya reka nkubwize ukuri, muri abo batanu ntihaba habuzemo nka babiri cyangwa batatu batari kumwe namwe, mugirana amashyari, ugasanga ntabwo yishimiye uko usa, ntiyishimiye urugo urimo, ntiyishimiye na gato ubamo. Ariko se iyo umuntu atishimiye urugo ubamo, aba agira ngo arujyemo? Oya tu, ni uko nyine aba afite ikintu cy'ishyari muri we, aba Hanyuma yumva icyiza wenda wakangara ukajya ku muhanda, cyangwa se hari n'ugirira mugenzi w'ishyari ko ari muri ghetto ameze neza, kandi wabana n'umugabo bimeze nabi. Akagirira ishyari umuntu uri muri ghetto se? Cyane. Yayigiyemo se? Yayibasha se? Uba usanga akenshi batinya no kuba bafata inshingano. Rero buriya ushobora kugira inshuti imwe, ebyiri, buriya n'umubi biroroha kumubona. Mu nshuti nkeya. Mu nshuti nkeya, ariko iyo ari benshi nta nubwo umenya aho waguye. Umva, mbisubiyemo, ntabwo mbikunda, kuko umugabo ni uwanjye, ngomba kumufata nkamuhobera, nkamwumva njyenyine. Ukamwumva uwumwe. Uwumwe. Rero kuba twakubitana gutya mu nzira, nawe nkabona uri kumuhobera, nshaka kwisanga nta kuja nta wundi mugabo kuri iyi si. Nese wamuhobeye bahita bamutwara? Mm-mm. Si ukumutwara, ariko hari ubunyunyuzi bwanyu. Hari akantu, donc hari icyo kintu kimuvamo kikujyamo. Yego. Nicyo icyo kigenewe Kecapu gusa. Cyane, ni nayo mpamvu umugabo wanjye hari ahantu mutagomba kurenga, ntabwo ari umugabo w'abantu bamenya bose. Bapima santimetero zingana iki hagati ya Ese bamuhaye akaboko ko nta kibazo? None se umuntu udaherukana n'undi amusuhuza? Gafate ugire gutya, ariko ibintu byo guhoberana, sinzi, ubuntu bw'ububizi bwo ku matama, nshuti yanjye. Akoze Keca. Mfite chéri akasore kejya kejya, ariko se Mana yanjye, kejya koko, ni ukuri ntayo mfite. Oya, ndamufite pe, ndamufite. Ntabwo arabimbwira neza, ariko ndabibona, nabyishyizemo. Narangije no kubyishyiramo ngewe cyane rwose, ku buryo mba numva nyine arabura gato. Ngo bikubwire cyangwa wowe bimubwire? Abimbwire yuko nyine ankunda. Shaburiya uwo musore ugukunda koko ni Arankunda, ni mwiza, arasa neza, ni imbwa, ariko nta mafaranga afite, ariko ni mwiza ja, ni mwiza pe, ni keja. Karambara kakabegwa, udukweto, agashati. Ariko umubajije na bibiri ya moto, ni ikibazo. Ntanyumve nabi ko sinamuvuza izina, ariko ni mwiza pe. Urumva utegereje ko akubwira ko ukunda? Yego, hazajya nirirwa mutegera moto. Dore rero ubu ngiye mu miruho ya moto, ubu ndaje ndagowe.